Ujuziri kanineza ima. Ayo mawa kimana ya guhaye nukugira ngukori bzana ni yabani. Ii, burya yari gucika bikemera. Aya maguru imana ya guhaye nukugira ngushuraza mumurimo w'imana uri kugenda na maguru. Yari gucika impamvu imana yari nzi nukugira nguza ya koreshi. Hallelujah. Nzaguha ubutunzi buhishwe ngo buri ahantu h'umwijima. Iyo wavuganye n'imana mu mwijima wawe ubona umuco. Ndafashijwe bakaba ngo agiye guseba bagatungurwa nuko imana yagusebezuye. Ikibimenyeso iranga kimwe inyemeza yuko azagirira neza amashinga utishe ingoma. Ndashima imana data wa twese yandinze kandi namwe ikabarinda. Ubu turi mu mwaka mushya, twageze ku itariki ya mbere. Imana niyo gushimwa kuko ibyahize ubugingo biteretse n'imibiri byari byinshi, ariko Imana iduhagararaho. Imana yarakoze. Ndashimira umushumba w'itorero, ndashimira mwebwe mwese, Imana ibahe umugisha. Ndanezerewe Imana yabanye nanjye, yagiye inyiyereka aho nabonaga bikomeye, Imana igaca inzira ngatambuka. Amen. Bambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi, mfite umugabo n'abana bane, ndi umukristo wo mu itorero rya DPR. Hanyuma ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka, ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Oya, ayo mashi kubera ko ari ay'Imana mwayakoma cyane. Oya, yakome cyane. Mwami Imana yacu waraturinze. Uturindira muri isi shaje, uraturinda nditwa. Uturinda mami we, nubwo twahuye ririmba inzitane n'ibibazo byo mwi, wagaragaje ukunesha kwa. Haleluya. Wagaragaje mwami we,
Hallelujah. Amiwe ishimwe ni ryawe Yesu. Umva benshi warabacuye barata bararutse bagutegereje nakabuza tuzabana na nawe mu birori byo mu ijuru benshi warabacuye barata Ishimwe Ishimwe ni ryawe Ishimwe ni ryawe Yesu Haleluya Haleluya Ndanezerewe kuba tariki ya mbere insanze mu nzu y'Imana hari abisanze mu kabari bari kubakura amenyo ariko twebwe tariki ya mbere turi mu nzu y'Imana mugire gucya turashimira Imana yaturinze tugiye kuvuga n'ubundi kuneza y'Imana ndashimira Imana yandinze nawe ikakurinda ijambo tugiye kuganira tugiye kugereka ku magambo meza tumaze kumva ni ijambo rivuga ngo duhore tuzirikana ineza y'Imana guhora tuzirikana ineza y'Imana kuba tugeze ku tariki ya mbere ni ineza y'Imana ibyaduhize byari byinshi Imana yagiye indinda impanuka Imana yabanye nanjye kandi nawe yabanye njye umuntu yigeza ntumaho ni muri uyu mwaka antumaho arambwira ati uyu mwaka ntabwo uzawusoza abari kwambwira arambwira ati ubu ngiye kujya Bugande nta kindi kinjyanye ngiye kuzana uburozi buzakwica ndangije ndamubwira nti niba nta niti kufite uze nyiguhe buriya gusuzugura satani ni ukumwereka ko nta mbaraga afite satani nakubwira ko bicitse uzamubwire ngo n'ubundi ntabwo wigeze uba umutayeri abantu ko badafashijwe ndabagira nte nakubwira ngo urabona mu mujyi wa Kigali utazaseba uzamubwire ngo sata ceceka kuko no mu cyaro nta pura yawe nabonye nakubwira ngo ubu abana baziga uzamubwire ngo ceceka nta minirivari wigeze utanga nta niyo uzatanga gusuzugura satani ni ukumuca intege ukamubwira ko ntabyo ashoboye uwo muntu mutumaho ndamubwira ngo niba nta niti kufite uze njyewe nzayiguha none ngeze ku itariki ya mbere uturindira muri isi shaje uraturinda nditwa nubwo twahuye inzitane n'ibibazo byo mu isi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda titwa undi muntu antumaho ara atuma umuntu amubwira ngo ugende umbwirire nyirapasika ngo ibyo yihaye ngiye gukoresha imbaraga zose mfite izina rye ndashaka kurimanura ubutumwa babungezaho
hanga watu umuntu yavuze ngo arashaka kumanura izina ryawe hanyuma ndangije mbwira iyo ntumwa ndabibwira ngo ugende umumbwire ngo uko ryageze hejuru ntabwo ubizi kuri manura rero ntabwo wabi shobora none muri uyu mwaka nuri indege kabiri nubwo twahuye nibigeragezo inzitane nibibazo byo mwisi wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nditwa usome ijambo ry'Imana nejejwe no kubona uburanga bwanyu Clemo tai sofi ker na odreme tai. Dimo mbona mwiri teraniro harimo abamarayika bari kugenda bapfuka inguma. Ndi kubabona bari gupfuka inguma ufite uruguma uwo mwicaranya tazi ariko Imana iruzi yohereje igipfuko kiruta urwo ruguma. Mani shimu. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 45 umurongo wa kabiri gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 45 umurongo wa kabiri aravuze ngo nzakujya imbere ahataringane mparinganizi nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri gatatu nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe ari njyewe Mana ya Isiraheli ariko ma ku murongo wa kane kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isiraheli natoranije nguhamagaye mu izina ryawe nguhimbye izina nubwo utigeze kumenya nakire neza ijambo ry'Imana tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti tujye duhora tuzirikana ineza y'Imana guhora uzirikana ineza y'Imana iyo uhoze uzirikana ineza y'Imana wirinda icyaguteranya n'Imana Imana ni isoko idakama kandi ituzura kambivuge neza Imana ni isoko idakama ahituruka kandi ituzura ahijya nta rwego wageraho ku buryo utazakenera Imana muranyumvise Iri jambo dusomye ni gy'Abisiraheli bari bari mu bunyage hanyuma aya magambo yabwiwe Kuro Kuro wavutse mu buryo bw'igitangaza Kuro wavutse yaranzwe amateka ya Kuro ni maremare Kuro yavutse mu mahanga sekuru wa Kuro yari umwami hanyuma nyina wa Kuro yari yararose inzozi sekuru wa Kuro ashaka kuziburizamo yirukana nyina wa Kuro ageze mu mahanga byara Kuro Kuro avuka mu buryo bw'igitangaza Kuro vutse yanzwe Kuro vutse nta miryango ariko Imana ibana nawe kugeza ubwo imugize umwa haleluya uko wavutse ntabwo bikura hicu zabacu uko wanzwe ntabwo bigera ku mugambi ndafashijwe ni Imana ifata ico tuzabaco ikacoroza Ni Imana itesha agaciro aho tuvuka nibyo batuvuzeho igaha agaciro icyo yatuvuzeho Kuro ab
ubumwa reka ngusetse asimbura sekuru kandi sekuru yari yarazi ko burije mu inzozi za nyina wakuru kuro birangira abaye umwami ni nawe wasimbuye sekuru hanyuma imani muhakuba umunyamaboko ararwana aranesha afata ibihugu byinshi na Babuloni irimo hanyuma Abisiraheli bari mu bunyage bamenya ko Babuloni nayo kuro yayifashe ye bakurura amateka ya kuro bavuga ati kuro wa wundi wanzwe kuro wa wundi wavutse mu mahanga burya imana yakomeje kurinda inzozi za mama we ndaguhanurira muri iri joro ibyo wabonye nk'inzozi nukomeza gukiranuka bizaba impamo Hallelujah. Hallelujah. Rikomana. Ibyo wabonye nk'inzozi weho komeza ukiranuke bizaba impamo. Abisirayeli baba ati kumbi. Kuro niwe wafashe na Babuloni. Turiho tumeze nk'impunzi ngo baraza. Babwira Kuro bati twamenye ko Imana yakomeje kurinda ico yakuvuzeho. Twamaze kumenya ko Imana yaguhaye gukora ibyananiye abandi ishingiye ko yakumenye itarakurema haleluya utari waba n'urusoro mu nda y'ababyeyi none tuvuye mu buhungiro turagusanze iyo mana yakurikiranye isezerano iyo mana yakomeje kurinda ico yakuvuzeho twemerere twemerere udutiza amaboko Aleluya. Tuje kuyubakira Yerusalemu kuko harasenyutse. Kura nababwira ngo ibyo biroroshe. Shingiye ko ico yangize cyo atari nge wabigizemo uruhare. Kore n'uwo muri kumwe mu kiganza umubwire ngo uje uzirikane neza y'Imana. Ayo maboko Imana yaguhaye n'ukugira ngo ukore ibyananiye abandi. Iyi burya yari gucika bikemera. Aya maguru Imana yaguhaye n'ukugira ngo ushuraza mu murimo w'Imana uri kugenda n'amaguru. Yari gucika impamvu Imana yarinze n'ukugira ngo izayakoreshe. Haleluya. Kura arababwira ngo mwivunika. Ndabizi ko agaciro mfite ntagahawe na sogokuru ahubwo Imana avuguruje sogokuru iha agaciro ico yabwiye mama mu nzozi Imana ishimwe kura arabwira ngo murifuza iki baramubwira bati dushingiye ko iwacu hasenyutse watwemerera ukadutiza imbaraga kura arababwira ati mukene ifeza bati feza twazikenera nta kibazo kora ati amafaranga arahari ubu bitandukanye nuko navutse aho tugeze hararuta aho twahoze aba bantu ko bananiwe ndabagira nte aho tugeze hararuta aho twahoze bavugaga kutazikamira uyu munsi uri kunywa amatuka yagaburira n'abandi bavugaga kuzahora wambaye ibirenge na nijoro uri kwambara congo na godas nibiki nibiki yeso we na tigana na dehashi na timba na suprese aho tugeze hararuta aho twahoze kura arababwira ati feza ngizi ababarira amafaranga ujurahora wibuka ineza y'Imana bigutere kuyikorera uyimara umubabaro kugeza ubwo Imana izagibona ukuyikore ikiferesita ikavuga ati narakoze kumurinda ntizicuze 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 kura ababwira ati niba mukeneye n'ingabo ndazibaha kugira ngo muje kubakira Uwiteka wankuye mu busakangiro uyu nguyu ndiwe biriho byinshi biracyariho ubwo twaba tunyura
murekera ho kora ababwira ati mwebwe keretse ico mudashaka kuko icyahesha imana icubahiro cyose kwiye kugikora kuba nduyu nguyu ndiwe ni imana yabigezemwe uruhare tiyitaye kuri kavukire ahubwo yahaye agaciro ico nzabacu ariko mana we hanyuma kura ababwira ati ningaba murazikeneye bati oya bihagararaho aravuga ati uwiteka imana yacu ni we ngabo wowe duhe ifeza uduhereza zahabu ubundi tugende tuje kubakira imana yacu kura arabibemerera ako kantu gakora imana ku mutima mureke mbabwire niba hari ikintu imana ikunda ni umuntu wari uzirikana aho yamukuye bikora imana ku mutima imana irabibika mureke mbahanurire ntabwo imana igira inzika ariko kandi irazirikana nusha kongera ikomera amashi ntabwo igira inzika ariko irazirikana wagize ngo iri joro ntiri kuri zirikana oh ibi bitotsi byanditswe aho ruko ya uriye usohotse disi we uzi ko imana imurokoye impanuka garuka upfukame hano dore imana ikurokoye impanuka garuka rwose upfukama kandi niba hari ikindi kintu imana ikoze imana igutandukanyije n'inshuti mbi zitagira umumaro zitakugira inama ela imana igutandukanije nazo niba hari ikintu imana ikoze muri uyu mwaka musha duhawe n'imana nuko hari urwego ikugejejeho hari urwo igukuyeho hari n'urwo ikugejejeho bivuze neza hanyuma mbonye imbere yawe akazi imana ititaye ku myaka ufite imana igwaye akazi keze kakire telam angishke fosil aka kazi kazatuma ugirira umumaro abo wifuje kuwugirira tubigereho muracyari hano ubundi siko turakesha namake nari mvuze ngo niba hari umuntu imana ikunda ni umuntu uzirikana ineza y'imana niba ushaka kurama niba ushaka gukomeza kuba uwo abantu badatekereza kuzabawe komeza kuzirikana ineza y'imana hanyuma ako kantu gakora imana ku mutima abisiraheli baragenda bageze mu nzira bahura n'abanzi cyangwa se ingabo zibabuza gukomeza urugendo barangije baravuga ati ntabwo twasubira kureba kuro kandi yatubwengwa duha ingabo tukihagararaho ahubwo iyagize kuro uwo ari we mureke tuyisenge ngo baja ku kagezi kitwa ahavu haleluya biyiriza ubusa umva ngo uhanurire ibyo ubona byakunaniye ntabwo bizananira amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa aba bantu ntibanyumvise we amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa amasengesho afata inkota akayimaramo ubugi muranyumvise amasengesho ntabwo akuraho inkota ahubwo amara ubugi mu nkota umwanzi wagakomeza akayifata yibwira ngo aragukeba cyangwa aragutema naho kumba imana yamazemo ubugi aba bantu ko batanyumvise ra wowe ukabona afite inkota naho amasengesho yamazemo ndafashijwe we amasengesho ntabwo azimya umuriro ahubwo amasengesho aduha imbaraga zo kubyinira mu muriro umuriro ukagaragara nk'ucanwe kandi amasengesho yawumaze imbaraga ntabwo bamenya ko twageze mu muriro batabonye tuwubyiniramo kandi ucanwe ica amasengesho nushaka kwaguruka utere haleluya urasanga hari ibyo wabonye nk'akadahumeka urasanga hari ibyo wabonye nk'akadahumeka bifite umwambi n'umuheto ukibwira ngo birakurasa ukabitambukaho bikimeze nka gutya mwari mwabona akadahumeka
ugatambuka ukibira ngo kirare kuri umwambi ukarenga kina tashelo pedne horse ibintu byubatswe n'isengesho ntawe ubisenye nibisengwe n'isengesho ntawe umuntu uzamuwe n'amasengesho ntabwo wamumanura ngo bishoboke umuntu imana izamuye yasenze ntanzira wanyuramo ngo murwanye ngo bishobore umuntu wese ushigikiwe n'amasengesho akomera no ku munsi yaratwimanye inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturami siwacuraga neza dushira impumu mu buzima busanzwe avuti nyira Pasika ntazi kuvuga ariko mpereza gato mikoro haleluya uwabereka makarito turi kwakira ha
Amari rurira urira no go buhana bwawe makarito mbona buri wese ari guhabwiye imana irambira ngo umuntu wese turi kumwe mwiriteraniro wese imana imuhaye ikurikije kwizera kwe nukuri imana itanze imibereho yo imana ihanaguye abantu amarira bavuze kuri ikibazo mu muryango aho usabye akazi barakakwima ariko imana irambiye ngo buri wese imuhaye ikurikije kwizera kwe nukuri ibiganza byacu byiteguye kwakira bonye buri wese ikarito ayifite bona twese dufite amatsiko yo gupfundura numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo bambwirire ngo buri wese muhaye nkurikije uko yizeye umudufitemo abantu bamaranye ge passport barazibitse bazamuye kwizera bazijanye ku musozi ariko uyu munsi ngewe numvisha ijwi ry'Imana mbwiye ngo umuntu turi kumwe mu iteraniro ufite passport arayizamura ntabwo ari buno ni nsoza urayizamuranye isengeri Imana yambwiye ngo umuntu wese uyizamura na kwizera Imana iteyemo visa ntabwo ari nyirapasi kuyiteyemo ahubwo ni Imana iteyemo hanyuma muno turi kumwe n'abantu bapfushije ubukwe inshuro nyinshi bakayobe guko byagenze ariko Imana izanywe no gutanga amakwi hanyuma Imana iduhere abantu ubwenge muno harimo abamama barebye amabirote bararira bararira ariko uzi kugira ngo ubone minirivare ariko nushaka amanota y'umwana uyabure Imana itanze amanota meza muracyari hano ewe ntimunanirwe kuko nakagombye kunanirwa mbere yanyu niriwe mu materaniro kandi ubu mu mwanya ndabwiriza nyabihu mu ntara saa kumi n'imwe ndaba nuriye imodoka ngiye ariko namaze kumenya ko iyo uteranye kenshi utera imbere iyo uteranye kenshi utera imbere iyo usibye kenshi usubira inyuma iyo usibye usubira ko murakaye mwari mwumbuye nukubera imana murekeraho komana we komana umuntu utarakijijwe yarahombye urabona ibyishimo dufite ariko numvisha ijwi riryoshe rirambwiye ngo abandi baharaniye guhaza umubiri mwebwe mwaharaniye guhaza ubugingo haleluya haleluya muri bya byifuzo icumi wanditse ntabwo nzi ko wanditse ko hati contre vimons cachinetre et de mort pebaive yelder soile nai sinzi ko wanditsemo ko udashaka ko karande yahuvuka yakurikirana bubyaye
Imana irambiye ngo umuntu wese turi kumwe mu iteraniro karande ziwabo ntacho zizongera kumutwara ibyo gutwita inda zikavamo ngo na nyogosenge ngo yavaga mwinda no Imana iravuze ngo nta karande ngo shangazi ngo agize imyaka 56 adashatse ni shangazi Imana iravuze ngo idutandukanije ndahamya ko Imana icakarande ngiyewe mu muryango mvukamo habayo karande yo kutabyara habamo karande yo kudashaka eh dufite bashangazi bapfuye badashatse kandi bashaje dufite bashangazi bapfuye batabyaye helazo man ariko nigeze nsenga mfata amasengesho cyo gena mfite imyaka 16 imana irambira ngo ngutandukanije na karandezi wanyu hi kandi bari barandoze kudashaka ngo nubwo nashaka ngo sinzabyaye imana irambira ngo amezi 9 zuzura ukiki umwana ni imana ishoboye ndi nyina w'abana bane musaza wanjye nkurikira afite abana 9 n'umushumba uwitwa Semajeri ninjye umukurikira afite abana 9 uvuga ngo imana yafashe karande idutandukanya Dimuri twebwe ikitubwira nimirimo yose igendi kora abayivugana bibayibeshera mubagirina Zemera to Mondua, and the Comera, Avavuga, Koya, to Tai, Varanisha, Tania, to Tanisha, Nimana, Irashi shows, and the Zemera to Mondua, and the Comera, Avavuga, Koya, to Tai, Varanisha. Ndafashijwe Ela sikobelai seni Duran temi guys in ta Mani twambitse imyambaro Mbonye dusotse twambaye imyambaro Hanyuma mbona hari abadayimoni bari badutegereje ngo baturase Banararasaye Kuro muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo bararasa Hanyuma nkaba n'imyambi zikubise mu myenda zise zivuna gurika bona bakoresheje amasasu amasasu ntafate numva ijwi rirambwiye ngo imyambaro Imana iduhaye nizatuma duhangara isi ariko isi ntiduhangare ibyakumenyeraga Imana ikwambitse imyambaro izatuma bitongera kukumenyera Imana itanze imbaraga z'umutima muri iri teraniro niba hari ikintu Imana ikoze iduhaye imbaraga z'umutima aho Satani yagutegeraga azaje arasanga wambaye imbaraga tapfuye ariko ntazongera kudushobora ubu buhanuzi wabwakira Imana ikuye hano umwuka wo gukenyuka umuntu turi kumwe mu iteraniro muzambabarire ku itariki ya mbere y'undi mwaka tuzagaruke muri twe nta numwe tuzaja gushingura abandi ariko twebwe tuzaba turiho tuzaja gushingura abandi ariko twebwe tuzaba kandi n'umuntu uzaba yaragiye mu mahanga azanyemerere yandikira umushumba amubwira ati narindi muri rya mbonye hari abantu bagiye Bonyara abantu bagiye nawe ugiye gukora ubukwe
c'est d'autres viennent d'ailleurs. Vous avez un mugabo, han, au mobilier en guahona gukuye ni han. Vous avez un mugore, au mobilier en guahona gukuye na. Maze nanjye mbonye ngarutse ntwaye ndi hanuriye da mbonye ngarutse ntwaye gusenga yewe gusenga bikingurijuru gusenga bifasha umuntu maru mubabaro gusenga yewe Manirakora ntabwo twishidikanyaho manirakora naterane kimironko umushumba wanya arampanurira haravuga ngo mbonye urugendo rwihuse ntabwo rwatinze umvuye Mozambique mvuye yejo bundi da kandi no muri uyu mwaka dutangiye nyine ngo mfite mu rundi Miriam yarakuririmbye na Dawidi yarakuririmba na Yemana yarakuririmba oya mama sinzakuvaho rekeraho ngo biyirize ubusa kukagezi ahave binginga imana babwira imana ngo numurimo wawe nishaka ry'umurimo wawe Imana yumva gusenga kwa irangije avuga ngo kandi kuro wabigize mu ruhari wahaye agaciro aho namukuye ntabwo ndamukurira mwaho ngiye kumukubita amasezerano haleluya ngiye kumuhemba iyo ukoze neza Imana irururuka iyo ukoze neza ntabwo ituma marayika ahubwo iriyizira ibwira Yesaya iramubwira ngo Yesaya we uzura umwuka werungire kwa kuro akira amasezerano nguhaye haleluya iramubwira ngo umbwire kuro ngo nzamuke imbere ahataringaniye umva iciza cy'Imana tumenyereye ko abantu batugenda inyuma akakubwira ati kuri 18 ufite ubukwe nawe uti kuri 17 uzamba bamagare kuri inyuma ariko Imana ibwira kuro ngo ngewe tandukanye n'abantu nzakugenda ahataringaniye nzakenyuruza abami Mera nkaho ukenyeye vuga ngo irankenyeje uyu mwaka Imana iradukenyeje kubera iki twaje kurara imbere yayo twaje kuyiyoboza inzira twaje kuyibwira ngo umwaka bimeze bite irambwiye ngo nimuhumure muzasekera habandi bari kuririra muzaronkera habandi baburiye haleluya imubwira ibintu biryoshe iramubwira ngo nzagu ubutunzi buri ahantu hahishwe ubutunzi buri ahantu hahishwe ubu butunzi rero iyi kiro cy'ibirayi cyazamutse twebwe niho tubirya kubera iki tuba dufite ubutunzi buri ahantu gusaba abantu ko batanyumvisera bakavuga bati umwana yize primaire ntabwo aziga seconde igakora ku butunzi buhishwe Nzaguha ubutunzi buhishwe ngo buri ahantu h'umwijima iyo wavuganye n'Imana mu mwijima wawe ubona umuco ndafashijwe ndafashijwe bakaba ngo agiye guseba bagatungurwa n'uko Imana yagusebezuye ndi kwimukira imusanze abantu baravuze batagiye kumwara bampa amezi babona amezi ndayamaze bashiraho umwaka umwaka wuzuye mfite gakondo aba bantu ntabwo bagifashwa iyo wasenze bakuzanira amazi ubusaya nari nzayabona ryari ariko mana we yari yarabitubwiye
guhera aho masaha yagiye muraho nzaguha ubutunzi buhishwe ariko mana trahison ohis ki faigo imana idutabarira aho batatekerezaga ko turatabarirwa kubera iki twebwe turya ubutunzi buhishwe ubutunzi buhishwe umuntu akaguhamagara ati naragukunze ni ukukubona kuri social media gusa nakubonye kuri YouTube naje kubona nkabona yohereje amadolari ubutunzi getri fuzaige ugasanga umuntu avuze ati ubaye hute timuvukana tara kubona ku isura nuko kubona kuri YouTube gusa mureke mbabwire mu mana harimo akantu nge mbwiraga abantu nti mvuze kinyaruhengeri kambuge mu kinyakigali mbwira abantu nti nubwo Yesu yabatinze kugaruka agaciro yaduhaye karahagije agaciro yaduhaye karahagije murebe ukuntu dusa neza murebe ukuntu nijoro murebe ukuntu dusa koro muri kumwe mu kiganza mumbwire ngo iyi ni imitsi ya Yesu Teleshko fimant dole la uge bonevos. Ubu wagutera fakitiri. Aho gira ati reba amavuta wisize. Nta kazi ufite. Reba imikati urya mu gitondo. Hari umuntu wanditse kuri komantere. Ariko muzambarize nyirapasika ngo imyenda afite ngo ayibikahe. Ni ukubera iki ni imitsi ya Yesu. Hii, ni imitsi ya Yesu. Nasi turi kurira indege wagize ngo ni ubutumwa bw'akazi. Maze ugasanga banditse kuri komantere ngo bagahora bari kuvuga ngo buri indege. Ariko murabona ko konje ntakwiye kubivuga. Rata sinkwiye kubivuga. Nta mwene wacu uri Burayi, nta mashuri, ariko amaraso. Muzarebe kuri YouTube ikuntu ndi kujya Mozambique banyakiriye nk'umwamikazi. Ati n'uyu reka tumukoreho nanjye nkavuga nti nkaze ntera maze mwebwe mufite umugisha muri kumbona nta mamega mushizemo ewe reka dusoze imana ibwira Yesaya ngo umbwire kuro ngo n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo ibihindizo ibihindizo by'ibyuma izabicamo ushobora kugira umuturanyi w'igihindizo umukoresha wawe yaba igihindizo uwo wagiriye neza satani yamunyuriramo agahinduka igihindizo ariko ibwira Yesaya ngo umbwire kuro ngo n'ibihindizo by'ibyuma ngo nzamukingurira n'inzugi z'imiringa aka kantu kararyoshe inzugi z'imiki akira ubuhanuzi ibyugi by'imiringa imana iguhaye urufunguzo imfunguzo ziragarutse mwakira urufunguzo rwo gukingura inzugi mbonye abantu bari kudepoza imana irambwiye ngo ikuye ubushomeri ku bantu bayo mwiri teranira abantu barwaye imitwe imana irabakijije mwizere ntimwongere kuvuga ngo umutwe mwizere kabiri imana ikijije abantu imigongo mbonye turi kugenda twene umva irindi sezerano imana yabwiye kuro yabwiye sangwa ihuta umumbwire ngo kandi amarembo yawe tugiye gusenga amarembo yawe ntabwo azagira gute nirishake riba ryo gucuruza dodo
iyo ryafunguwe ni Imana nta murozuriro gango byemere nirishaka riba ryo gucuruza mitiyu ripfa kuba ryakinguwe ni Imana nta muntu uri kinga nirishaka riba ryo gucuruza bibiriti kuko ryakinguwe ni Imana mwakire haleluya haleluya amarembo yanyu ntabwo azongera kuguru kugarirwa mureke dusenge guha gaciro ineza y'Imana n'inyungu zawe bitera Imana gukora ibiruta ibyo yakoze kuro yari ari umwami niba imbere ya kuro Imana yari itegerezaga ikabona hariho ibihindizo wagize ngo imbere yawe niho bitari uzabikizwa no guhora wibuka ineza y'Imana ubundi gukorere ibyo utari witeze muhaguruke dusenge guha agaciro ineza y'Imana nitwe bifitiye inyungu iyo uhaye agaciro ineza y'Imana ikora n'ibindi haleluya haleluya haze no pitre d'etat mana data wa twese uri mu ijuru ise umwami wacu Yesu Kristo Imana itaneshwa Imana iha agaciro abasenze Imana iha agaciro umuntu wese uzirikana ineza yayo aba bantu bose kuba baje hanira ijoro nta kindi ni ukuzirikana ineza yawe kandi iyo umuntu azirikanye ineza yawe umukorera n'ibyo atari yiteze twamenye ko imbere yacu hari ibihindizo twamenye ko imbere yacu hari inzugi z'imiringa twamenye ko hari ubutunzi buhishwe dukwiye gukora neza ngo buhishuke twamaze kumenya ko hari ubundi bwari buri mu mwijima bidusaba gusenga ngo umwijima uhindure uhave himuke himukire umuco konishketai goni shitreme pa goni todi faisi ne dai imani ifuganye nanjye mutega amatwi mwumve iyera irambwe ngo buri wese niyo yamuraritse kubera kwireba ho mutareba kubera kwizi byo mutazi kubera kwimisi nibihe bihishwe mu kiganza cyane niyo mpamvu yabatumiye yemwe yemwe erigontri vinance buri wese atega ibiganza ibyagucitse muri uyu mwaka urangije imana izanye ibibiruta muri uyu mwaka utangiye imana ikuye icyasha ku izina rya buri muntu wese amazina yanyu imana iyahanaguyeho ibyasha satani yari yarayasize Mani irambwe ngo buri wese natera intambwe hari ibyo dusize hari n'ibyo twakiriye dusize ibitagira umumaro twakira ibifite umumaro Imana iduhaye ibizarama iduhaye ibiramba togela scotten go iduhaye imbaraga zo kuyikorera irambwe ngo umuntu wese uri mu iriteraniro abaye icitegererezo umuntu uzaje ushaka kureba ineza y'Imana n'imirimo y'Imana azaje areba mwebwe haleluya Imana idushingiye igiti muri karitsiye Imana iduhaye gakondo Imana izamuye amazina yacu Imana yatubabariye ibyaha Imana yarwanye intambara tudashoboye yirengagije ubujiji twagize Imana irambwiye ngo buri wese nabyina insinzi kuko Imana itanze insinzi irambwiye ngo mbwire mushumba ngo Imana imurinze guhurura agiye gushingura mbonye mu muryango wabo hari apfuye umuntu mukuru Imana irambwiye ngo kandi uwo muntu yaringira akamaro nabonaga ari mukuru keshkotivai ariko Imana irambwiye ngo ikurinze kuja gushingura mu kwa kabiri cyane ko ibanje kumuhagakiza kugira ngo izamuhe ubugingo bonye wari uri kwerekera iriya mu mutara ka
kandi utajanywe n'inkuru nziza ahubwo ujyanywe n'inkuru mbi imana irambiye ngo ikuye inkuru mbi kubera kuri imbere yayo buri wese wateranye arahirwa imana yatoranije mwebwe kugira ngo iganire namwe iravuze ngo muririye mu biganza byayo uko muteze ibiganza imana iravuze ngo ibiganza byayo biruzuye ibyanyu biri kwakira ikuye indwara z'amayobera muri mwe ndimo mbona imivuduko igenda mbonye sida zihunga imana itanze imbaraga zinesha ibyaha imana iravuze ngo iduteretse ku mugongo kugira ngo ibyaha n'ibyago tubicike mana ndagushimiye Mana ndagushimiye ko abagabo bahaye agaciro Mana ndagushimiye ko abagore bahaye agaciro ndagushimiye kuri urubyiruko rwacu urugize icitegererezo urundi rubyiruko ngo ruzaje ruza kureba urubyiruko twararanye ijoro Imana buri wese muhuje n'icyo akeneye kandi cyamugirira umumaro n'ikikoze mwumva iki kintu kandi buri wese acyandike Imana irambiye ngo ibisubizo Egle contre Venedrae, Zilel itanze, biremere yibza. Ngumva ikindi, Imana iravuze ngo ibibazo biribwirije byimukiye ibisubizo. Kuko mwabaye imbere yayo, iravuze ngo ibahaye ibyabagirira umumaro. Mbonye igitabo mbona marayika ari kugenda vivura imana yambwiye ngo iri joro muyikoze ku mutima mukomere imana yacu amashi turagushimiye kuko duhaye ubutunzi buri ahantu hahishwe turagushimiye ko ibihindizo by'ibyuma bikiyemo kabiri turagushimiye ko amarembo yacu atazugarirwa mbonye mwibiterana abantu bari gukira amaso bonye abantu bari gusinya kontra komana ari komana bonye abantu bari gukunkumura imyenda bari bambaye mareka rwa ngo hoya siyo murasubira nayo muyisiga mbonye twambaye indi myenda iyo twaje twambaye itwikiwaha iratwitswe iratwitswe mbonye ibyifuzo twashize mu giseke marayika abikoreye umucumba aramubwira ngo ngaho genda ubitwike umushumba aragenda bigeje ahantu mbona arabitwitse mbona umwotsi urazamutse ndabibonye iko bibona urakoze mwami wanjye mbona igicu kivuyeho mbona umwotsi urakomeje mbona ikindi gicu kivuyeho mbona umwotsi ugeze ahandi hantu nari kureba ngekona mbona umuco mwinshi uyise worosa numva ijwi rirambwiye ngo ibi byifuzo imana yamaze kubisu tugukomeye mu mashi kuko waguye umurimo wawe Imana itanze urusengero rwiza. Imana itanze urusengero rwiza. Tuzagera ku itariki ya mbere aba bantu bafite amashimwe. Kuko bazaba ari kwa ngo twamaze kwimuka. Urakoze mana ibi bintu urabikoze. Wongeye umubare w'abakizwa kandi buri wese Imana imuhaye imbaraga zimurinda ibihe. Urakabyarura gaheka ni tuzakuvaho none niteka ryose. Murakoze cyane mwese ndabakunda. Imani wa humu jishu.